Ariko ubundi wowe ukuntu watangiye umbeshya, ubundi ubu ngubu njyanye he? Humura wowe, humura, ngwino ngiyemo kujyana, ariko ushonje uhishiwe, ushonje uhishiwe. Ngwino njyewe ndahakwereka wowe ugira ikibazo. Umva, nta n'impamvu njye, nta n'impamvu. Ngwino nkwereka aho turuhukira, wowe wigira ikibazo, wowe wigira n'ikibazo cyatsi nkwereke. N'ubundi ngwino, n'ubundi hano ibintu tubyuzuriza ahangaha, nta kibazo gihari, nta kibazo gihari. Oya, icara, nta kibazo. Icara ntabwo kugira ikibazo. Oya, ntukangire ikibazo, nta kibazo. None se umeze neza se? Wowe uri kureba iki gihuru nzanyemo, warangiza ukambwira ngo umeze neza. Ubu se ahantu uri kubona ari sawa? Ahantu wagira ngo baharagirira inka. Ariko sister, wacishije make ko n'ikintu ngiye kukubwira utari uwo ndabona atari nakubwira n'ikintu ngiye kukubwira koko. Sister, cisha make ngiye tuganire nk'abantu bakuru. Sha, aka kabari n'agasuzuguro rwose. Aha hantu ntabwo ari sawa man. Gufata umuntu ukunda ukamuzana aha hantu, uzi ko akaba n'agasuzuguro karenze. Ariko sister, uri umuntu ukunda nk'ukuntu ngukunda, uri umuntu ukunda kuko no hasi ntako mwaharyama. Mu kuryama? Ibyo kuryama ubizanye gute se kandi? Mu byo twavuganye ibyo ngibyo birimo? Nasi ibyo ngibyo nibyo washakaga kumbwira? Noneho ndumiwe, ni ukuri kw'Imana. Yego, ibintu byo kuryama, yego wenda narimbaye niwihuse nanaku umwanya wabyo wari wagera, ariko nabyo bibaye ngombwa buriya ariko umuntu mukunda nta kintu wamwima. Yesu yaravuze ngo abantu mukundana mutangane byose mufite. Ese n'ubundi si unkunda se? N'ubundi niba unkunda, n'ubundi nabyo bibaye ngombwa bikagera muri kata yabyo, nabyo byashoboka, nabyo byashoboka. Njye nta n'ikibazo, nta kibazo pe, nabyo byashoboka ubishaka. Sha, umva se, amagambo yawe ndayahaza. Nategereje ibintu byose wavuze, ariko nabuze n'ijambo iri ngiri rimwe rizima ntanakuramo. Igihe ubu ngubu warangije no kuntesha umutwe, ahubwo reka nigendere pu. Ariko si sister, umva se, nyine twashaka nandi tuganirira, nta n'ikibazo, twashaka nandi tuganira uko bameze kose. Wowe wigenda, ndagukunda umutima wanjye kuko se uragiye uransize, naragukunze. Agaragaza mubwire, agaragaza mubwire. What? What? Jesus is Lord. Hey! Apostle, we hear of this. I hear me, by me. Amanywa nirwo mwinginga wanze ko twumvikana. None ukuntu bimeze, ugiye kubima ku nabi kuko wanze kubima ku neza. Jesus is Lord.